Nongeye kubaha ikaze mwamaze gukanda subscribe kuri isi n'abantu mukurikirana inkuru n'ibiganiro bitambuka hano umunsi ku munsi. Mu minsi yashize hari inkuru yacicikanye mu Rwanda ndetse haza kuvuka imvugo ya cano buri wese avuga ati nanjye ngiye gushinga cano. Ibi byaturutse ku nkuru y'umunyamakuru muri ndahabi Irene ndetse n'uwitwa Mike Karangwa n'umuryango wa Vestin na Docasi, aho umubyeyi w'aba bana bombi yavugaga yuko Irene muri ndahabi yariye aba bana cano nyine nyuma yuko abafasha akabinjiza mu muziki akaba managinga. Kuri ubu uwitwa Mike Karangwa ya nyuma yaho yaje gutanga ikirego avuga yuko Irene umunyamakuru Irene muri ndahabi ya musebeje cyane bikomeye akamubeshyira nyine nyuma yuko yavugaga yuko Mike Karangwa nawe abiri inyuma kubashaka yuko Irene muri ndahabi yatandukana n'abano bana babiri b'abakobwa. Kuri ubu ngubu mwarabyumvishije Mike Karangwa yatanze ikirego muri RIB nyuma yaho ndetse birakwirakwira ku mbuga nkoranyambaga. Kugeza kuri ubu ngubu dosiye ya M Irene na Mike Karangwa yaturutse ku bibazo bya cano yageze mu bushinjacyaha isaha n'isaha aba bombi bashobora kuba baburana. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwashyikirije ubushinjacyaha dosiye Karangwa Jean Michel uzwi nka Mike Karangwa yarezemo muri ndahabi Irene avuga ko yamuharabitse binyuze mu makuru y'imuha yamutangajeho. Ukwezi kwa Nyakanga umwaka 2021 kwasize gusembuye amahari hagati ya Mike Karangwa ndetse na Murinda Habirene abanyamakuru barimo bafite izina mu myidagaduro y'u Rwanda. Inandaro yo kureba na yingwe ishingiye ku kibazo cya Vestina Docas ibintu byahinduye isura hari ku itariki ya 7 Nyakanga umwaka 2021 ubwo hatangazwaga inkuru y'itandukana rya Murinda Habirene n'itsinda ryabo bahanzikazi bahimbaza Imana abereye umujyanama mu by'umuziki cyangwa se manager. Akuri uwo munsi muri ndahabirene yasohoye itangazo avuga ko yatandukanye na Vestin na Docas batangiye gukorana mu mwaka 2020. Nyuma yaho nibwo hasohotse ibaruwa y'umubyeyi w'aba bana ishinja muri ndahabirene uburiganya kuko yatwaye urubyaro rwe cano ya YouTube akabashuka ndetse akanabarya amafaranga binjije. Aya mahari ntabwo yatinze kuko muri ndahabirene yaje kwiyunga n'aba bahanzi ndetse baheruka gushyira hanze indirimbo nshya bise Ibuye iya mbere kuva bongeye gusubirana. Nyuma y'amezi abiri iyo dosiye isa n'iyatuje, kimwe mu binyamakuru cyandikirwa hano mu Rwanda cyamenye ko RIB yamaze kuyohereza mu bushinjacyaha kugira ngo ikurikiranwe ndetse nihaboneka ibimenyetso bifatika iregerwe urukiko. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry yabwiye iki kinyamakuru ati dosiye yoherejwe mu bushinjacyaha kuwa gatanu Karangwa Jean Michel arega muri ndahabirene gutangaza amakuru y'ibihuha amwerekeye. Mike Karangwa yareze muri ndahabirene nyuma y'ikiganiro uyu munyamakuru ukora kuri Isibo TV yakoze ku itariki ya 8 Nyakanga umwaka 2021 yifashishije umurongo wa YouTube y'inzu ifasha abahanzi ya MIE avuga ko mu gutandukana n'abo bahanzi hari abantu babiri inyuma. Yashyize mu majwi uwitwa Nzizera Aimable ndetse anakomoza kuri Mike Karangwa kuko yari amaze igihe akorana n'uyu mushoramari uri gutegura ibikorwa igikorwa cya Rwanda Gospel Stars Live. Kuva icyo gihe Mike Karangwa yatangiye kurebana ayingwe na Murinda Habirene kugeza ubwo anatangaje ko azamurega ndetse ku itariki ya 19 Nyakanga umwaka 2021 icyo kirego yagishyikirije station ya RIB ya Nyamirambo. Mike Karangwa usanzwe ukorera kuri BTN TV yareze muri ndahabirene ukorera Isibo TV ko yatangaje amakuru y'ibihuha ku mbuga nkoranyambaga amusebya bikamuviramo gutukwa, guharabikwa, guterwa ubwoba no gutakarizwa icyizere muri rubanda. Muri icyo kirego Mike Karangwa yavuze ko muri ndahabirene yavuze ndetse akandika ku mbuga nkoranyambaga ze ko ari umugambanyi igisambo kuko ashaka gusenya ibyo yagezeho amuteranya na Vestin na Docas. Mu gihe Irene yahanwa
cyangwa se yahamwa n'icyaha yarezwe cyo gutangaza amakuru y'ibihuha yahanishwa ingingo ya 39 y'itegeko nomero 66 akarongo umwaka 2018 ryo kwa 22 kwezi kwa 8 2018 ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga ivuga ko uhamijwe iki cyaha ahabwe igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze 5 n'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atarenze miliyoni 3 ngayo nguko nyine ikibazo cya Irene muri ndahabi ndetse na Mike Karangwa urwego kigeze tanga umwaka 2021 Mike Karangwa yahuriye mu kiganiro na Nzizera cyatambutse kuri channel ya YouTube yitwa MKTV. Mike Karangwa washinjwe kuba yaragiye muri uyu mugambi ndetse akaza kujyahura n'ababyeyi b'abahanzikazi yavuze ko bahuye bwa mbere kwa gatatu w'icyumweru gishize ubwo hari nyine muri icyo cyumweru cyo ku itariki mu cyumweru cya tariki ya 11 Nyakanga umwaka 2021 mu irushanwa rya Rwanda Gospel Stars Live mu gikorwa cyari cyabereye Iremera mu mujyi wa Kigali ahura nabo bakobwa hari hashize ukwezi n'iminsi mike afite amakuru yuko ngo muri ndahabi atameranye neza n'umuryango wasabye ko basubizwa channel ya YouTube imikoranire yabo igahinduka ijyanye n'amasezerano impande zombi zagombaga kugirana Nzizera avuga ko yababajwe n'uburyo muri ndahabi Irene yitwaye muri iki kibazo kuko yagaragaje ko ari umwera agashyiraho abandi umugayo ati naraye ndebye ikiganiro muri ndahabi Irene yakoze avuga ngo ubugira neza bw'inkware bwayigonze ijosi ndibaza nti buriya inkware yabande kuko ibyari byo byose hari abantu bagezweho ingaruka n'ibi bintu wakwibaza ngo inkware ni muri ndahabi Irene ni emabe ninde ya hakaba ari ibyo bagiye bagarukaho bavuga nyine ku kibazo cyakuruwe na YouTube channel y'aba bana kugeza kuri ubu ngubu nyine nk'uko maze kubikubwira muri ndahabi Irene yamaze gusinyana amasezerano n'aba bana icyo gihe Stewa Vestine na Docas na muri ndahabi Irene ntabwo bari bagahura na rimwe muri icyo gihe mbere yuko iki kibazo cya YouTube channel cyazamukana uyu witwa Nzizera avuga ko igihe kimwe yakiriye telefone ya Stewa Vestine na Docas amubwira ko atazi muri ndahabi Irene kandi ko ahengera dari akajya gufata abana be rimwe akajya niwe kubafata mu gihe nawe ahari ariko ntabimenye ibaka ari byo Nzizera yavuze mu kiganiro yakoze ari kumwe na Mike Karangwa nyine kuri MKTV ibi byatumye ngo atangira kuvuga abana be nibamwumve ahubwo bakiyumvira muri ndahabiri Irene ibintu byatangiye kuzamura umwuka mubi iwabo waba bana kubera aba bana babaye ibyamamare se wabo yatangiye kumva ko nubundi abungukamo ari naho hatangiye umwuka mubi Nzizera avuga ko yabwiye se waba bana gushaka uko yaganira na Murinda Habirene bagakemura ikibazo undi amubwira ko yamaze kwanzura gutandukana na nyina wa Vestine na Docas kubera ko yatanze abana be atabizi akomeza avuga ko Irene aho kugira ngo ahamagare aba babyeyi akemura ikibazo bari bafitanye cyane ko ari we cyari gishingiyeho yabwiraga abana ko bizakemuka ahangaha uyu Nzizera avuga yuko ngo amasezerano yananiranye hagati y'aba bombi y'umuryango wa Vestine na Docas icyo gihe ikibazo cya Shane gitangira gututumba Nzizera yashatse umunyamategeko ndetse ashaka guhuza Irene n'ababyeyi b'abana uyu mugabo yashatse umunyamategeko witwa Benoit amuhuza na nyina wa Vestine na Docas muri ndahabi Irene nawe ashaka umunyamategeko bahurira kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu baganira ku masezerano icyo gihe hari hashize amasaha make indirimbo yitwa Papa isohotse uzamukunda Elizabeth yasabaga muri ndahabi kumusubiza abana be na YouTube aho kugira ngo bitume atandukana n'umugabo we dore ko umugabo we yari amaze kumubwira yuko natagarura abana mu rugo bazatandukana
Uko kwinjira mu kibazo cyabo byatumye Nzizera amenya ko nta masezerano muri Ndahabi Irene yari afitanye na Vestine na Docas, bityo ahitamo kuvugisha umubyeyi wabo amusaba ko bakwitabira ibitaramo bya Rwanda Gospel Stars Live yatangiye gutegura. Ikibazo kivuka ubwo. Nyuma y'ibi byose, Mike Karangwa wavuzwe mu kibazo yahise atangaza yuko yatanze ikirego. Ndetse ibi ngibi nyuma byaje kwemezwa n'urwego rw'ubushinjacyaha buvuga yuko bakiriye ikibazo cya Mike Karangwa. Uvuga ko yasebejwe na n'umunyamakuru muri Ndahabi Irene nyuma yuko amuzanye muri kino kibazo cy'ababana Docas na Vestine. Akaba Mike Karangwa yavuze ko mu isesengura rye yakoze yasanze muri Ndahabi ibyo yakoze yarabiteguye ashingiye ku kuntu yakoze ibiganiro na Vestine na Docas na nyina. Akaba mu magambo ye yaragize ati birerekana ko ari ibintu aba yateguye afite icyo ashaka kugeraho kandi yakigezeho, ariko nanone ntagomba kwirengagiza ko izina rye naryo rishobora gutakarizwa icyizere. Ya akaba ari uko byaje kugenda nyine mbere yuko uyu muri Ndahabi ndetse na mama w'aba bana Docas na Vestine basinyane amasezerano noneho byeruye akaba agiye gutangira gukorana n'aba bana. Ndabashimiye mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Isi n'abantu mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro tubagezaho. Wo turakanda subscribe wabikora ubu ngubu ndetse ukajya ukanda like na share ku nkuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Mugire ibihe byiza.